Na kindi rero cyavugagwa nuko ndimbati igihe yaramaze afunzwe yamaze kugirwa umwere. Papa peragarira avuga ati ndatashye ku mugaragaro n'ibyishimo byinshi cyane nyuma y'uko urukiko rwa rumaze kumugira umwere. Ibyo byose bivuguruzanya kandi bimenyetso bikabusanya bihita bigira ndimbati umwere. Yes, ni uyu munsi mu myidagaduro kuri Papa Buzima TV. Ni wa mwanya tugaruka ku biba bivugwa mu myidagaduro kuri uwo munsi. Kora subscribe dukomeze kubana gatanu kuri gatanu ubisangize abandi, ukanda ahantu hari akazogera ujye ubona inkuru zacu uko tuzishyizeho. Mwayo mafoto meza ububona dutangiza cyangwa dusoresha, wahamagara izo nimero ziriho ubaye ukeneye kimwe n'ibyo bikoresha ubona kwayo mafoto. Na kindi rero kigarutsweho cyane hano mu Rwanda kandi kirimo kuvugwa cyane cyane tate y'abantu ibyishimo ni inkuru ya ndimbati. Na kindi rero cyavugagwa nuko ndimbati igihe yaramaze afunzwe yamaze kugirwa umwere ku byaha byose yakekwagaho akaba yamaze kubihanagurwaho yagizwe umwere, bavuga ko na shingiro bifite bitewe nuko ibimenyetso bitangwa bibusanya ndetse bivuguruzanya, bityo bikaba byahaye amahirwe uregwa kuba yagirwa umwere. Nyuma rero yo kurukikora mugize umwete, abantu bose mu byishimo bitangaje pa bahise bakubita baruzura batangira kwerekeza imageregere, abandi bavuga se yararekuwe, ariko nta kindi cyabaye. Ibyishimo byari byinshi mu rukiko, umva uko byari byifashe mu rukiko bakimara kuvuga ko ndimbati agize umwere. Ibyishimo byari byinshi rero ngo kumubyumvishe mu cyumba cy'urukiko, abantu byabarenze bavuga bati naho Imana itakura umuntu kandi Satani akozwe n'isoni, ni mwayo magambo bagendaga basubiramo. Rero nyuma y'ibyo ngibyo bahise berekeza imageragere, bavuga tuti tugiye kumuzana ndimbati, tugiye kumuzana. Umva mu mihanda y'imageragere bamaze kwakira ndimbati bamuzanye bamuciye mu rugo kuko byari byifashe naho. Ko byari byifashe rero twavuga ko byari byishimo muri sinema nyarwanda, amamoto, amamodoka birukanga mu muhanda bose bishimira kuba ndimbati byarekuwe. Bivuga rero ko ndimbati mw'ibyo byishimo nawe yari yasohoye umutwe ahagaze mu modoka hejuru agenda popera abantu yerekana ibyishimo kandi yishimiye kuba yongeye kurekurwa akagaruka muri society nyarwanda. Papa peragarira avuga ati ndatashye ku mugaragaro n'ibyishimo byinshi cyane nyuma y'uko urukiko rwa rumaze kumugira umwere. Muri rusange rero ikintu yatangaje kandi yavuze ko ashimira umudamu we, avuga ko ibihe yaciyemo ndetse n'ibyamubayeho kuba umudamu we yarabyihanganiye ari iby'agaciro gakomeye cyane, kandi ko abadamu babasha kubyihanganira bashobora kuba bakeya. Rero niyo mpamvu yagarutse aramushimira cyane, avuga ko yamufashije mu rugendo rwose yari arimo ubwo yari ari muri biriya bibazo. Kaba ari akaga gakomeye cyane, ibintu abantu bavugaga bamusebya bavuga bate, ibintu byinshi cyane ndetse naho byageze akaba inkuru ndetse akajya anagarukwaho cyane kuko yari umuntu wari ufite izina, ariko umudamu we akabasha kubyihangana. Kaba rero ashimira umudamu we amushimira, avuga ko yamubira umudamu mwiza akamwihanganira kandi akaba namusanze bakimeranye neza cyane. Rero urukiko rwashishoze neza ruregendera ku bushinjacyaha bwari bwasabiye igifungo cy'imyaka 25 ndimbati, aho yanaregwaga indishyi ya miliyoni 30. Barashishoza neza barareba basanga ndimbati nawe yaragiye yiregura agaragaza impamvu zitandukanye, agaragaza ko amatariki bagiye batanga adahuye no kuba yarari muri Kigali icyo gihe yarari ku Gisenyi. Banavuga ko ibyangombwa byatanzwe hari indangamuntu yarafite mbere inyuranyije n'iyafite ubu ngubu. Ibyo rero biviramo urukiko gushishoza neza rurareba rusanga ibyo byose bivuguruzanya kandi bimenyetso bikabusanya bihita bigira ndimbati umwete. Ndimbati rero akaba yamaze kugirwa umwere ku byaha byose yakekwagaho ndetse no kuba
bamusabaga kwishyura indishyi nabyo bikaba byakuweho urukiko rukaba rwahise rutegekwa ko arekurwa kandi ni nako byagenze gira ngo mwabyumvishe mu majwi twagiye tubasangiza ko uwihoreye Jean Bosco uzwi nka Ndimbati tayari yamaze kugera hanze rero nibihe bidasanzwe muri sinema nyarwanda cyane cyane ku bakunzi ba filime ndetse n'abakunzi b'inzenya ibizwe nka comedy bavuga tuti Ndimbati bigarutsemo neza tuvuga ati bimugendekera amahoro nubwo hakiri iminsi 30 yo kuba bajuririra icyemezo cyafashwe n'urukiko ku ruhande rw'abarega Ndimbati bavuga ko rero ubwo ngubwo twavuga ko uwaregaga Ndimbati avuga ko yamusambanyije ndetse akamufata ku ngufu bavuga ko ubwo ngubwo nimba yari yujuje imyaka y'ubukure ubwo yaba ari umugore wa kabiri wa Ndimbati cyane cyane ko Ndimbati abana be yabemeraga atabahakanaga kandi yemeraga ko anabafasha mu bintu bitandukanye abantu benshi rero bari bakubise buzuye bagiye kwitabira bumva uko urubanza ruri bugende bibi byishimo bamaze kuvuga ko bamurekuye berekeza n'imageragere naho bibi byishimo bisaga ibindi naho bamaze kumurekura atashye byari byishimo bitavugwa mu mihanda kandi bitandukanye ndetse no ku rukiko ubwo bamaraga kumusomera kwabasubizanamo amajwi mukumva ko byari bimeze Nuko rero byari bimeze reka tugaruke ku bindi bivugwa mu myidagaduro tukiri naha mu Rwanda uwitwa daddy-cassanova no muhanzi tuzi ukora umuziki ariko w'umunyarwanda umuhanzi tuzi w'umunyarwanda ariko ukorera umuziki we hanze akaba akora imiziki igitandukanye kandi igifite ubutumwa itanga akaba yamaze gutangaza ko agiye gukorera ibitaramo bye inaha mu Rwanda nyuma y'igihe kinini na bitaramo hakorera rero akaba yamaze kurarikira abakunzi be ko afite ibitaramo agiye kubakorera inaha mu Rwanda akaba avuga ko ari ibitaramo azakora yise Volcano Fest akaba bizatangira ku itariki 7 z'ukwezi kwa 10 akaba bizamara iminsi 2 bikarangira ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa 10 uyu mwaka w'2022 Uyu munsi turi ku itariki 30 z'ukwezi kwa 9 2022. Ku munsi w'ejo ku itariki ya mbere hari ibitaramo bibiri bikomeye inaha iwacu mu Rwanda. Azamaye igitaramo cya Masamba ari kumwe na Janatamia ndetse na Ruti Joel. Icyo gitaramo kikaba kizaba ku munsi w'ejo, kikaba ari igitaramo twabararikira tubabwira ati muzagikurikire. Ko nanone hari ikindi gitaramo cya kabiri twababwiye kizaba kitwa Comedy Night. Kaba ari ibitaramo by'urwenya bigiye gutangira kujya biba buri kwezi akaba ari igitaramo ngaruka kwezi gitwa Comedy Night n'inzenya zitandukanye bazajya batera ndetse nacyo kikaba kizatangira ku munsi w'ejo ku itariki ya mbere akaba ari itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 2022 akaba ari bwo ibyo bitaramo bizagenda bigarukwaho muri rusange okay tujye mu Bwongereza gatonya hari uwitwa Meghan Meghan akaba ari umukobwa yagiranye ibibazo n'ubwami bw'Ubwongereza mbere yuko Queen Elizabeth wa kabiri nawe atanga bikaba bivuga ko yari afitanye ibibazo n'ubwami Meghan akaba yahishuye ko mbere yuko Queen Elizabeth wa kabiri yitaba Imana yamubwiye ijambo rikomeye cyane yamubwiye ati ibyo uzakora byose komeza witekerezeho ukina amafilime ukora ibyo ari byo byose urimo ariko uzongere wiyunge na famiye yacu ugaruke muri famiye ubu mwana mu rugo dusasinzobe duhuze muri byose kuko kuba waragiye na musaruro bifite ubwo yari Meghan ndetse na Queen Elizabeth wa kabiri ataratanga mu manoro yamuhaye akaba ari umugore wa hari akabazwi nka Meghan hari mu gihugu cy'Ubwongereza reka ngushimire wowe wari udukurikiye nitwa Binshuti Jacques Enfashe apabuze Imana ikomeze kundindire naho butaha